bafite imibare myiza assist zirindwi sofa wenda zo amaze no gutanga kugeza amagingo aya uyirebye n'abandi bakinnyi bakomeye bagize zino ntangiriro nk'izi ngizi muri Premier League bakavuga ati mu byukuri ni ntangiriro nziza kuri uyu musore w'umwongereza ukinira ikipe ya Arsenal Bukayo Saka ejo bundi witwa Robert Pires yaravuze ngo yigeze kora ati ntaragira mu rwego rw'umukinnyi world class players ariko ejo bundi atanga assist ku mukino n'ikipe ya umukino Arsenal ariko gukina gatsindamo ibitego bitatu Southampton assist ya karindwi mu mikino 10 bati ngomba kuretira parole yanjye niko yavuze uyu musore Bukayo Saka jado umuntu yavuga ko arimo arakomanga kuri icyo cyumba cy'abakinnyi ba world class cy'abakinnyi bakomeye ku isi world class players mu bihe bishize bya Zinedine Zidane twababonaga hagati y'imyaka 26 na 28 aribwo batangiye kugera kuri scene ahisi yose ibona igakonfirima uyu muntu azu mupira muri iyi minsi niba bigeze hagati y'imyaka 24 ubutari wa konfirima urumva ubwo babyanze ubutazigera ubahwe sibyo dufite ab'imyaka 10 na batwara ibikombe by'isi dufite abatwara za yero ku myaka 10 so tonnage de 24 yujuje ejo bundi tonnage ya 23 icyo gihe ni igihe cyawe nyine cyo gukonfirima icyo gihe kuko banza urebe ku myaka 23 ni sezo ya kangahe muri Premier League hera isabuze sezo eshanu eshanu arimo arakina muri Arsenal gatanu gatandatu ndibuka ko ari nka ni unayo muhaye amahirwe ari laterale gauche se igihe cyageze rero habimenyereye kwanza banza urebe ngo ubu uyibitseho match zingahe ntasimburwa ni embleme ni ikirango cya Arsenal umwe mu bakapiteni bayo Arsenal umwana birire yarazamuka ari mu Bwongereza ntahava yimuka agize yagiye muri equipe nationale aratuje ahembwa ibishimishije amasezerano yengera gaheruka ni 1995 urabyumva ku cyumweru donc no umwana uri wabo utuje na ubwe ku rwandarwe wishimye so afite ibyangombwa byose byo kugaragaza icyo ashoboye sasa icyo ashoboye impano ye nta wishidikanya sibyo se impano ye nta wishidikanya ahangaha uburyo rero ari consistent mu kibuga ubu yatangiye no kuba consistent mu cyakora mu kibuga ibitego bibiri yasitse zirindwi akantu yungutse kuba mureba kare no mu magambo ye niki none he is behaving like a leader hajima kantu ka leadership kaje mu rwose yasohoka akavuga akagira nibiki ega mu barambye muri ekipa arimo jado cyo gituma n'ijamba ari uno munsi ari ni leader inyi kiye kuraba amaze imyaka 6 muri Arsenal mu gihe ekipa nibangahe bayimaze mu myaka 6 kuri ngewe ku kibazo wajije ni kibazo mu abantu ba debataho est-ce que umukinnyi ni world class player i deba ubundi njye nkeka ko uko njye mbibona kugira ngo ujye kuri urwo rwego rw'icyiciro cya mbere wenda ku bakinnyi bakomeye ku ruhande rw'isi barimo anactivity barimo bakora njye mbona usabwa ibintu bibiri cyangwa bitatu icya mbere kugira ngo witwe world class player no kumenya ngo urwego ukinaho kuri club yawe ni uru club yawe ifite iyihe level ikiniraho club yawe Club ya Arsenal imira kina shampiyona imwe muri shampiyona ikomeye ku isi ni batari ya mbere ya Premier League. Antereme de competitivity. Ariko bigeze kubigwe na mu guhatana. Espagne ariko muri competitivity. Mu guhatana. Ubona ko iri ku mupira n'ibigwi n'insinzi n'abandi. Icya kabiri rero ni umuntu yagenderaho kugira ngo witwe uwo mukinyi. Ngenda bibarira mu ijambo rivuga ngo iski tala yawe tala lotala answa turayibona ku mwanyu kinaho tala yawe turayibona ku mwanyu kinaho iski ugiye kureba no ariko icyo ngigira cyagatatu
icya kabiri nashiraho kucyo cya gatatu ndakigarukaho icya kabiri kugira ngo ngiye ngufate kuri mukinyi world class player ngiye ndesisa ku kintu kitwa jado consistency kuko nago wambwira ngo guhozaho uko byagenda kose ukina match imwe gasiba 10 umbwire ngo wajya kuri urugo rwego consistency ni mikino kina uhozaho mikino ugaragara urumva twamaze kuvuga club n'urwego ukiniraho none wowe ukina kangahe ndimo ndareba muri statistiques sezo 2020-2021 numukinyi ukinye mikino 47 sezo 2020-2021 umaze gukina mikino 43 2023 ukinye mikino 48 2023-2024 mwaka jana ukinye mikino 47 muri yo club muri rusange amaze gukina Arsenal imikino 230 tugiranyije uyu mukinyi afite consistency mu kinako 23 ariko gukina ni kimwe no kugaragaza akaboko kawe ko waparticipate mu bane nacyo ni kimwe contribution yawe ariwo ngaruka kuri talent iyo ndimo ndareba umukinyi ukina kuri couloire y'iburyo ataka excentré droit sezo ya mbere ukoze ibitego 2020 ibitego 7 na assist 7 2020 ukoze itsinda bitego 12 na assist 7 sezo ya 2023-2023 ukinye utsinze ibitego 15 assist 11 sezo y'ubushize utsinze ibitego 20 na assist 13 ubwo uyu muntu mu byukuri level irimo iragenda izamuka kuri ya consistency sabano afite statistique zo gutsinda ibitego 20 na assist 13 kuri ya mwanya muri championnat zitandukanye sabantu benshi babikoze eske none uwo mukinyi ugiye kureba muri ya talent na statistiques abikora mu buryo bumugoye mu buryo bumworoheye eske mukinyi understanding ya game ni iyihe fluidity afite muri effectif ye muri system doje mu byo kino mubona byumva ni bigiye mbona bitamugora saka Saka nago bimugora umwanya kinaho nago mugora eske saka tugiye kutubije kuri sa Jado na ma equipe anga hakomeye ari ku rwego world class atakinamo atajemo ngo abanze mu ni menshi hafi ya yose ashaka kujya mu kibuga kabanzamo umukinyi rero mu byukuri giye kureba muri sezo zitambutse uko agenda kura agenda zamuka kuri ubu ngubu nange nakwemeza ko ni umukinyi uri muri cyo cyiciro world class player Desire uyu nguyu aratwandikiye ati umuntu yaba world class player ataratwara igikombe cyane gose igikombe ntigitwagwa n'umuntu gitwagwa na equipe kandi kuba uri muri equipe itwara igikombe ntibisigura ko umukinyi mubi icyo ngomba kuvuga nuko Saka nkuko sha bivuze sino bisubiramwo imibare irivugira equipe ziri ku rwego gwisi equipe za mbere chaka tuvuge zinga tuvuge Real Madrid tuvuge Man City tuvuge za Bayern izo equipe ntarimo atokinamo kandi ntarimo atotangira nta numutoza tumwifuza igikombe kigira nabwo ijwi cyangwa izina ryubakira umukinyi sico gituma umuntu yitwa world class player igikombe igikombe sakarao amwumva kuko muri sezo enye zitambutse 5 yari mukinyi muto ariko niba turimo turareba muri equipe nationale amaze gutangira gukina finale y'igikombe cyabereye iwawe kiburayi niyo muri equipe nationale yatangiye guhamagarwa niyo muri Arsenal yatangwa kwambara n'igitambara mu kintu mpuzamahanga nkinka ko ibikombe bigiye kuza ariko mu myaka 3 imbere ishitambutse saka ntago ari kumibaza nka Klebe ariko Klebe niba noneho yitatangiye gufatiraho mu kugwandira ibikombe bizaza genyeka ko no muri nationale ntago wambwira ngo umuntu afite Jado 40 selection afite ibitego 12 na assist 5 uwo muntu umbwire ngo no muri nationale ntagaragara niki maze amaze kuba titire kuri finale ebyiri bamaze gukina finale ebyiri amuna vingenyeka ko uyu mukinyi no ni iyi arimo aragira kuri urugo rwego ararufite ni iyi equipe nzi zitomwifuza okay abongereza bafite namahirwe koko mu ijoro ryakeye Cole Palmer yabaye umukinyi mwiza w'umwongereza 2024 babona ko ndabona abafana ba Chelsea bati Sidik uravuga Saka ari umukinyi watwaye igihembo nk'uwo nguwo na Paul Cole Palmer nawe umukinyi mwiza w'ukwezi w'umwaka w'umwaka
numukini Karenda iya. Karenda iya kuva mu kwezi kwa mbere kwa 2024 kugeza abirimo neza uyu mwana nawe. Uyu mwana wabirimo neza. Uyu nawe wavuga ko cyo kicyo cyatanye arimo arakinjiramo. Ni we ntarakora se. Ni namuro muna wa. Iyi ni se we deja iyi ni sezo ye gukonfirima ibyo yakoze umwaka ushize. Nishye nasiye yakurikiye ba Saka yabana dweke n'uyu ngo sezo maze Saka maze sezo bigiri akubana na City bigaragara ku gikombe. Ariko uyu mwana w'umwaka ushize bivuga ko yabaye kinyi wa kabatsinze ibitego byinshi. Ariko hore gutsinira ibitego byinshi ariko kubana no ku gikombe usunikana na wawo ndi wa mbere. Bavuga ko urwego ntagara rugeraho Kameme ntarabona na titularisation muri equipe nationale na ubwe. Ariko Saka rero patron entre les deux equipe nationale nanuze. Kakawa kabisa. Reka tube duhiniye aha ku mugoroba abagenzi bacu babizaho bakabisasanura bakabirambura neza cyane twebwe nuko twareshyaga kandi tubashimire cyane abo twari kumwe mwari benshi cyane pe ibitekerezo byanyu nabyo byari byinshi buryo byo tutavuzeho ku mugoroba rukuru nabo baza bakabirambura mu bundi buryo bwabo kandi bwiza cyane reka mbashimire cyane.